Abiganje mu rubyiruko bahuriye mu kigo cy'urubyiruko mu karere ka Rwamagana ku bwinshi baturutse mu turere dutandukanye barimo n'abitwaje ibiryamirwa bari bazi ko bari buhite batangira akazi nk'uko babisezeranijwe n'uwabanditse bavuga ko babonye amatangazo asaba abantu kwiyandikisha bagahabwa akazi mu kwiyandikisha bakishyura 13,000 by'amanyarwanda nyuma barongera basabwa andi mafaranga y'ubwishingizi bakayishyura kuri kode ya momo ibaruye kuri inosa bene amatangazo yari ibipapuro byinshi biri ku muhanda hariho nomero turazihamagaranye yavuze ko ari byiciro bitatu turazihamagara nomero atubwira ko tugomba kwishyura 13,000 twabyishyura tukabona kuza mu kazi nyine navuye mu rugo ndatega njikayo nza kwiyandikisha ambwira ngo ni ntahe bazaduhamagara kuri fone uyu munsi nyine bari batubwiye ngo tuze Uru rubyiruko ruvuga ko kuba igihe uwabanditse yababwiye ko bazahurira aho azabahera akazi yaragiye agihindagura ngo bibateye impungenge z'uko bashobora guhomba kuko na nimero ye ya telefone yayikuyeho tubwira ko tuzatangira ku itariki ya mbere y'ukwa kane bigeze aravuga ngo ntago bikunze ubwo tuzaza uyu munsi ngo aribwo ngo tuza nashoye amafaranga yanjye na nimugoroba yaduhamagaye aravuga ngo dushireho 7,850 yaduhaye kode turi buyashyireho ngo nawe ubwishingije se yaba ari igihombo kinini cyane yewe ibaza nabanje gutanga 13 nyine yandi ubundi nyuma aratubwira ngo aramwanga ngo ntange 8,750 yose ngiye niko nayishyiye ngeze haranumva banshimye ambwira ngo umuntu utari gufata telefone ubwo ntiyabatuburiye numva ubwo babaranyije Kwagerageje kuvugisha nimero yari ku matangazo abasaba kudepoza bagahabwa akazi ariko ntiyacamo ndetse niyo umwe mu bandikaga yaciyemo ariko ntiyitaba umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Kagabo Richard avuga ko amakuru y'uwashutse urubyiruko rwizeza akazi bayamenye bityo nk'inzego zigiye gukora nashakishwa atanga ubusobanuro asaba kandi urubyiruko kwirinda barushuka bashaka kuri akazi rurinze kwishyura nababaje yuko urubyiruko dufite kugeza uyu munota rugishobora gushukwa muri ako kagene yuko hari akazi hari opportunity yagiye guhabwa kugira ngo ashobore kubona amafaranga so mu gihe inzego ze zirimo kubikurikirana kugira ngo nawe ashakishwe uwo muntu birakwiye yuko urubyiruko ruzirikana yuko umuntu uwo ari we wese ukwizeza akazi akabaza gusaba amafaranga ugomba kubanza kumufata nk'umweskoro nubwo ababiganjemo urubyiruko bahuriye mu karere ka Rwamagana baje guhabwa akazi ariko bagasanga babeshywe kwiyandikisha byakorewe mu karere ka Kayonza aho abandikaga bari bafite ibiro ariko magingo ya birafunze kwiyandikisha batangaga 13,000 by'amanyarwanda 8,500 by'ubwishingizi batanze nyuma fotokopi y'indangamuntu ndetse n'amafoto abiri magufi akazi bijeje kuzahabwa harimo ako gukora mu nganda gutwara ibinyabiziga gukora ku masitasiyo ya lisansi ndetse no gukata amatike Jamari Habarurema Isango Star mu ntara y'Iburasirazuba ababiganje mu rubyiruko bahuriye mu kigo cy'urubyiruko mu karere ka Rwamagana ku bwinshi baturutse mu turere dutandukanye barimo n'abitwaje ibiryamirwa bari bazi ko bari buhite batangira akazi nk'uko babisezeranijwe n'uwabanditse bavuga ko babonye amatangazo asaba abantu kwiyandikisha bagahabwa akazi mu kwiyandikisha bakishyura 13,000 by'amanyarwanda nyuma barongera basabwa andi mafaranga y'ubwishingizi bakayishyura kuri kode ya momo ibaruye kuri inosa bene amatangazo yari ibipapuro byinshi biri ku muhanda hariho nomero turazihamagaranye yavuze ko ari byiciro bitatu turazihamagara nomero atubwira ko tugomba kwishyura 13,000 twabyishyura tukabona kuza mu kazi nyine navuye mu rugo ndatega njikayo nza kwiyandikisha ambwira ngo ni ntahe bazaduhamagara kuri fone uyu munsi nyine bari batubwiye ngo tuze Uru rubyiruko ruvuga ko kuba igihe uwabanditse yababwiye ko bazahurira aho azabahera akazi yaragiye agihindagura ngo bibateye impungenge z'uko bashobora guhomba kuko na nimero ye ya telefone yayikuyeho tubwira ko tuzatangira ku itariki ya mbere y'ukwa kane bigeze aravuga ngo ntago bikunze ubwo tuzaza uyu munsi ngo aribwo ngo tuza nashoye amafaranga yanjye na nimugoroba yaduhamagaye aravuga ngo dushireho 7,850 yaduhaye kode turi buyashyireho ngo nawe ubwishingije se yaba ari igihombo kinini cyane yewe ibaza nabanje gutanga 13 nyine yandi ubundi nyuma aratubwira ngo aramwanga ngo ntange 8,750 yose ngiye niko nayishyiye ngeze haranumva banshimye ambwira ngo umuntu utari gufata telefone ubwo ntiyabatuburiye numva ubwo babaranyije Kwagerageje kuvugisha nimero yari ku matangazo abasaba kudepoza bagahabwa akazi ariko ntiyacamo ndetse niyo umwe mu bandikaga yaciyemo ariko ntiyitaba
Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Kagabo Richard avuga ko amakuru y'uwashutse urubyiruko rwizeza akazi bayamenye, bityo nk'inzego zigiye gukora nashakishwa atanga ubusobanuro. Asaba kandi urubyiruko kwirinda abarushuka bashaka kuruha akazi rurinze kwishyura. Nababaje yuko urubyiruko dufite kugeza uyu munota rugishobora gushokwa muri ako kagene, yuko hari akazi, hari opportunity yagiye guhabwa kugira ngo ashobore kubona amafaranga. Mu gihe inzego zirimo kubikurikirana kugira ngo nawe ashakishwe uwo muntu, birakwiye yuko urubyiruko ruzirikana yuko umuntu uwo ari we wese ukwizeza akazi akabaza gusaba amafaranga, ugomba kubanza kumufata nk'umweskoro. Nubwo aba biganjemo urubyiruko bahuriye mu karere ka Rwamagana baje guhabwa akazi ariko bagasanga babeshywe. Kwiyandikisha byakorewe mu karere ka Kayonza, aho abandikaga bari bafite ibiro ariko magingo aya birafunze. Kwiyandikisha batangaga 13,000 by'amanyarwanda, 8,500 by'ubwishingizi batanze nyuma, fotokopi y'indangamuntu ndetse n'amafoto abiri magufi. Akazi bijeje kuzahabwa harimo ako gukora mu nganda, gutwara ibinyabiziga, gukora ku masitasiyo ya lisansi ndetse no gukata amatike. Jamari Habarurema, Isango Star, mu ntara y'Iburasirazuba. Aba biganjemo urubyiruko bahuriye mu kigo cy'urubyiruko mu karere ka Rwamagana ku bwinshi baturutse mu turere dutandukanye, barimo n'abitwaje ibiryamirwa bari bazi ko bari buhite batangira akazi nk'uko babisezeranijwe n'uwabanditse. Bavuga ko babonye amatangazo asaba abantu kwiyandikisha bagahabwa akazi. Mu kwiyandikisha bakishyura 13,000 by'amanyarwanda, nyuma barongera basabwa andi mafaranga y'ubwishingizi bakayishyura kuri kode ya Momo ibaruye kuri Inosa. Bene amatangazo yari ibipapuro byinshi biri ku muhanda, hariho nomero turazihamagaranye, yavuze ko ari ibyiciro bitatu. Turazihamagara nomero atubwira ko tugomba kwishyura 13,000 twabyishyura tukabona kuza mu kazi. Nyine navuye mu rugo ndatega njikayo nza kwiyandikisha, ambwira ngo nintahe bazaduhamagara kuri fone. Uyu munsi nyine bari batubwiye ngo tuze. Uru rubyiruko ruvuga ko kuba igihe uwabanditse yababwiye ko bazahurira aho azabahera akazi yaragiye agihindagura, ngo bibateye impungenge z'uko bashobora guhomba kuko na nimero ye ya telefone yayikuyeho. Tubwira ko tuzatangira ku itariki ya mbere y'ukwakane. Kwakane bigeze aravuga ngo ntago bikunze, ubwo tuzaza uyu munsi ngo aribwo ngo tuza. Nashoye amafaranga yanjye na nimugoroba yaduhamagaye aravuga ngo dushireho 7,850 yaduhaye kode turi buyashyireho ngo nawe ubwishingizi se, yaba ari igihombo kinini cyane. Yewe ibaza nabanje gutanga 13 nyine yandi, ubundi nyuma aratubwira ngo arambwira ngo ntange 8,750 yose ngiye niko nanayishyuye. Ngeze harano mu banshi mugi ambwira ngo umuntu utari gufata telefone ubwo ntiyabatuburiye numva ubwo babaranyije. Kwagerageje kuvugisha nimero yari ku matangazo abasaba kudepoza bagahabwa akazi ariko ntiyacamo, ndetse niyo umwe mu bandikaga yaciyemo ariko ntiyitaba. Umuyobozi w'akarere ka Rwamagana wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Kagabo Richard avuga ko amakuru y'uwashutse urubyiruko rwizeza akazi bayamenye, bityo nk'inzego zigiye gukora nashakishwa atanga ubusobanuro. Asaba kandi urubyiruko kwirinda abarushuka bashaka kuruha akazi rurinze kwishyura. Nababaje yuko urubyiruko dufite kugeza uyu munota rugishobora gushokwa muri ako kagene, yuko hari akazi, hari opportunity yagiye guhabwa kugira ngo ashobore kubona amafaranga. Mu gihe inzego zirimo kubikurikirana kugira ngo nawe ashakishwe uwo muntu, birakwiye yuko urubyiruko ruzirikana yuko umuntu uwo ari we wese ukwizeza akazi akabaza gusaba amafaranga, ugomba kubanza kumufata nk'umweskoro. Nubwo aba biganjemo urubyiruko bahuriye mu karere ka Rwamagana baje guhabwa akazi ariko bagasanga babeshywe. Kwiyandikisha byakorewe mu karere ka Kayonza, aho abandikaga bari bafite ibiro ariko magingo aya birafunze. Kwiyandikisha batangaga 13,000 by'amanyarwanda, 8,500 by'ubwishingizi batanze nyuma, fotokopi y'indangamuntu ndetse n'amafoto abiri magufi. Akazi bijeje kuzahabwa harimo ako gukora mu nganda, gutwara ibinyabiziga, gukora ku masitasiyo ya lisansi ndetse no gukata amatike. Jamari Habarurema, Isango Star, mu ntara y'Iburasirazuba.